Imwe mu miryango ifite abana bagaragayeho imirire mibi baravuga ko mu gihe cy'agahunda yaguma mu rugo abana babo basubiye inyuma mu gufata indyo yuzuye. Ibi ngo bigaterwa na gahunda zimwe na zimwe zabafashaga guhurira hamwe nk'igikoni cy'umudugudu aho bateguriraga ayo mafunguro byari bitagishoboka. Ikindi ngo nuko imirimo imwe n'imwe yabafashaga kubona amafaranga yo kwita ku bana babo yari yarahagaze. Icyateye imibereho itari myiza haba ku bana babo ndetse n'imiryango yabo muri rusange. Imwe muri iyo miryango itandukanye yibumbiye muri gahunda ya gikuriro yo mu karere ka Nyarugenge ndetse na Kicukiro baganiriye na Isango Star, bamwe bavuga ko amahirwe kwari ukubona icyo bagaburira abana babo, gutegura indyo yuzuyeho ntibyari bigishoboka. Imibereho mu muryango ntago yari yoroshye kuko umuntu yarwanaga no kubona icyo aha abana. Ntago twagomberaga ngo turabona indyo yuzuye, icyo twabonaga cyose twarabahaga, ariko ubu mbese ntago byari bitworoheye. Twari twarahagaze abana, ntago twakurikiranaga imirire yabo neza, numva n'igikoni ntago cyakoraga neza. Icyo gihe abana ntago babashije kongera kugendera ku murongo neza kuko serivisi zitakoraga neza. Mu isesengura ryakozwe n'ishami rya Leta Zunze Ubumwe za Amerika rigamije iterambere mu Rwanda USAID, bavuga ko basanze nubwo hari benshi bagezweho n'ingaruka zikomeye z'icyorezo cya COVID-19 cyatumye Leta ishyiraho gahunda ya guma mu rugo, ku rundi ruhande ngo basanze ari ababashije kwirwanaho uko bashoboye. Umurungi Serubibi Yvonne ni umuyobozi wungirije wa gahunda ya gikuriro mu ishami rya USAID. Hari abari shapfa kurusha abandi cyangwa bakagira uburyo bazi kwirwanaho kurusha abandi. Hari abagiye bakomeza gukora ariko bahindura imikorere, bakavuga ngo aho kugira ngo duhure reka wenda nka babiri bagende mu rugo kurundi bakore bya bikorwa, ari ugupima abana, ari ukumenya ko nta wagize imirire mibi, ari kuzigama aho kugira ngo umuntu ayaguma naza yakoreshe, umwe yafate ajyane ku mukuru w'itsinda, umukuru w'itsinda ajyane muri sako. Mbese hagiye habamwe imikorere myinshi. Hari n'ahandi twasanze ayo bazigamye barayakuyemo bakayakuramo, avuga ati n'ubundi sindi bwicwe n'inzara mburare kandi mfite ayo nagize. Hari aho bavuze ngo twe gukora kuri saving yacu ya yandi tubika dufitiye umuhigo, ahubwo dukore kuri ya social fund, aba ariyo umuntu akoraho yitabare tuzongere tuyikore nyuma. Ku ruhande rw'uyu muyobozi avuga ko nubwo ubuzima banyuzemo busa nk'ubutandukanye, gusa ikiriho ngo ni uko bakeneye ubufasha. Kuri ubu umuryango mpuzamahanga w'abepiskopi gatolika mu Rwanda bashingiye ku ngengabihe ya Leta y'u Rwanda ya gahunda yo gufasha abakene binyuze muri VUP wageneye imiryango 900,000 amafaranga 20,000 buri muryango. Ibi ngo byakozwe mu rwego rwo gufasha abo bahuye n'izo ngaruka bakabasha kwihaza mu biribwa ndetse no kubasha kubona igishoro mu turere tubiri tugize umujyi wa Kigali, Nyarugenge na Kicukiro. Ni igikorwa ku ruhande rw'abahawe iyo nyunganizi bumvikana bavuga ko hari aho yabavanye. Umwana ari maze kugabanyuka, none ubu ngubu tubasha kubona amagi n'ayo mata tukongera kubazamura mu mirire myiza. Ibihumbi 20 byarankoreye kuko nahise nkura yo kwishyura mitiweli. Igihe cyo kwishyura mitiweli urabona ko kigeze, mpita nkuraho nayo kwinjira muri ejo heza. Ni inkunga ku ruhande rw'umuryango mpuzamahanga w'abepiskopi gatolika mu Rwanda bavuga ko mu gihe ibihe nk'ibi bikomeje bazakomeza gufasha n'abandi bitewe n'uko ubushobozi bubonetse. UWRV Isango Star.